Ndabasuhuje mwebwe mwese mukurikirana ah, inkuru Prime. Muri mwanya nje kugira ngo tuganire utuntu dukeya, nanjye sinshaka gutinda kuko urabona ko maze igihe ntaboneka kuri kamera za inkuru Prime. Muri uwo mwanya rero ndagarutse kugira ngo tuganire utuntu dukeya, ahasigaye njye bategura video zigezweho umunsi ku munsi uko bwije ndetse nuko bukeye. Nongera kubutsa ko amazina yanjye ari Twizimana Jean Marie kuri inkuru Prime. Akaba ari chaîne ibagezaho amakuru atandukanye ya buri munsi, usibye ko muri minsi nari maze igihe ntari kubera ikibazo nagize. Namwe mwebwe mwese mudukurikirana umunsi ku munsi ubuje no kubukeye, ndabasuje cyane. Amahoro Imana akomeze kubana namwe. Muri umwanya nari nje kugira ngo mbabwire utuntu dukeya ku bakunzi mukurikirana inkuru Prime. Abafite channel zikiri ntoya zitarazamuka, mwese ndabarangira umuntu witwa Bwoba Promoter. Akaba ari umwe mu bakora kuri channel Itara Rikaka. Waba wifuza abasubscribers banyabo ndetse wifuza watch time, views, ndetse ushaka monetize AdSense ziri verified, zero tax, byose Bwoba Promoter akaba abigukorera ndetse ku giciro gitoya nk'icyo umuneke. Bwoba Promoter rero numwe mu bakozi bakora neza kandi bizewe, batari indyarya, bataryarya. Yagufasha yaba ufite Instagram, waba ufite TikTok, Facebook page ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye, arazizamura, arazikoraho Itara Rikaka. Wifuza zimwe muri izo serivisi mvuze haraguru, nimero ze ngizo aho ngaho kuri izo screen, wamwandikira cyangwa ukamuhamagara mukavugana, akagufasha akaguha izo serivisi, nawe ugahembwa na social medias mu madolari cyangwa mu mayero. Bye bye, ndabakunda. Ntugire ndakanze subscribe, like, share ndetse na comment. Bye bye.